Akundi reka nkubaze wa gisaza we, ni irihe deni nandi ufite nkufitiye ngo nkwishyure? Sorry shawa kano. Iso se arahari? So nawe. Sorry. Ese papa wawe arahari? Niwe nakubazaga. Kare kose siyo umbwira gutyo, nimba utarize ntabwo warezwe. Bizakwica. Uranyumvira uyu muhirimbirira ufite urutwe rumeze nk'isahani, nawe kunywa kwawe bizakwica. Akundi reka nkubaze wa gisaza we, ni irihe deni nandi ufite nkufitiye ngo nkwishyure? Sorry shawa kano. Iso se arahari? So nawe. Sorry. Ese papa wawe arahari? Niwe nakubazaga. Kare kose siyo umbwira gutyo, nimba utarize ntabwo warezwe. Wa kano, narize bihagije pe. Bigeze naho nize masters. Amashuri rwose ku iwanjye, amashuri ni nk'iseseme. Ahubwo se papa wawe niwe nashakaga, tugende umunyereke. Mbere yo kumbaza papa ubundi witwa nde? Njyewe se ndi icyamamare nta muntu utanzi, njye banyita Ruggi. Mwenyewe. Yewe, kumbe niwe wita Ruggi? Cyane rwose ni njyewe Ruggi. Kumbe niwowe numvishe urya ikiro cy'ubugari ukarenzaho n'akabido k'ubushera. Ikiro cy'akawunga cyacyo cy'ubugari isohe ntiya. Sorry, papa wawe. Ahubwo tugende ujye kunyereka papa wawe. Aha, wagira ngo si papa ushaka, wagira ngo hari ibindi ushaka. Aha, si papa washakaga none turanahuye. Kanyo. Kanyotego ni se wangegera uranyitwa ngo kanyota nicyaka kinyishe. Urinda kumbwira ayo magambo yose se? Uyobeye ko iyo umusozi urwaye undi uba uri kuniha, yaba cyakuguturaga umuhogo. Izinduru ziri kuvuga wa musenzi we. Uyobeye ko turi kumwe n'umwana, ayo magambo yose uri kuvuga noneho byongeyeho wanibyariye. Mwana, ese nawe urahari? It was at this. Ese papa urinda ubaza ngo ndahari, ntabwo wambonaga cyangwa wari wasinziriye? Urabona ibintu nkora imbere y'umwana noneho nibyariye, nta n'isoni. Kora waribyaye, inyana ni iya mweru koko, uzi ukuntu yabanje kuntuka. Umva, ahubwo narinje kukwaka ya 500 naguhaye, kuko hari ikintu ngiye kuyaguramo. Ngo ndabizi wayanywereye inzoga, ariko niba wanananywereye urayama tu. Aha, turashize noneho. Ntabwo wategereza ukihangana ukandeba nimugoroba. Ega kariya kana kadukoroze mu mutwe, si byose? Ihangane mwana, ihangane nyawe. Aha, reka nigendere n'aho bari bantumye, n'ubundi ibicumuro nabavanaho. Nibyo Yesu. Nimugoroba ndaramukanje, simbura amafaranga yanjye, nubwo ari 500 ndayaguramo ikiro cy'akawunga we. Byakwawe bizakwica. Uranyumvira uyu muhirimbirira ufite urutwe rumeze nk'isahani, nawe kunywa kwawe bizakwica.